Top 5 skills all singers must have. Uyu munsi nibyo nkuzaniye skills ushobora kwifashisha mu gihe urimo gukoresha ijwi ryawe cyangwa se rya jwi ryawe risanzwe kugira ngo ufate ya manota nyine akenewe cyangwa se ya manota meza nk'umuririmbyi mwiza nyine wese uko bigenda uko bimera. Ijya mbere ugomba kuba ufite vocal range nziza, kandi ikindi iyo vocal range ni izagufasha kuba wazamuka amanota ndetse neza kurushaho. Nk'umuririmbyi wese mwiza, umuririmbyi ushaka gutera imbere cyangwa se umuririmbyi ushaka kugira aho agera cyangwa se wenda iyo vocal yiwe imugeza ikaba mu vocalist mwiza, ukwiye kuba ufite iyo vocal range ndetse ikaba ari nziza, izagufasha mu buryo bwiza ndetse mu buryo burambuye ndetse mu buryo bwagutse. Ikintu cya kabiri, how we control the breath. Ese umwuka wawe uwukontorora gute? Ni gute ukontorora umwuka wawe mu gihe urimo uraririmba, urimo kuzamura ijwi ryawe? Uburyo uzamura umwuka wawe n'uburyo nyine uhumekamo bigufasha kugena igihe umwuka wawe uri bumare cyangwa se n'uburyo uri buze kuririmbamo cyangwa se uririmbamo neza. Rero hano gukontorora umwuka wawe, uburyo urimo guhumeka urimo kuririmba bigufasha kuba wagira iki? Bigufasha kuba umwuka wawe utagushirana mu gihe urimo kuririmba, ndetse uwo mwuka wawe ukaza kuwumanaginga neza kugira ngo bize kurangirana n'amagambo wenda ugiye kuba waririmba cyangwa se n'igitero ugiye kuririmba cyangwa se na chorus wenda ugiye kuririmba. Lyrics izo ari zo zose waba ugiye kuririmba ndetse n'amanota yose waba ugiye gufata, biba bisaba kugira ngo ukoreshe umwuka wawe wo mu nda. Murabizi nawe ukoresha ijwi rya hano mu kamera, mu muhogo, ubundi uba ukwiye gukoresha umwuka uvuye mu nda. Rero uburyo ukontororamo umwuka wawe n'uburyo uhumekamo nyine nabyo bigufasha kugira iki? Kuba byakwigisha kuba umuhanzi mwiza ndetse umuririmbyi mwiza ndetse kandi ubishoboye. Ikindi kintu cya gatatu gishobora kuba cyagufasha kugira ngo ijwi ryawe rimere neza, cyo bise falsetto. Falsetto ikintu izagufasha ni iki? Ni ukuba yagufasha kuza kuririmbira ku manota ari hejuru, kuri notes ziri hejuru nyine wowe udashobora kuba wageraho cyangwa se wenda utari usanzwe ugeraho neza. Iyi falsetto ikizagufasha rero, izagufasha kuba wakontorora nyine kugira ngo ubashe kuririmbira kuri ayo manota ari hejuru ndetse mu buryo bukoroheye ndetse bwiza ndetse unisanzuye. Ikindi cya kane, gerageza umunwa wawe uririmbe amagambo yanditse, ndetse izo lyrics zawe wanditse, gerageza umunwa wawe aba ari byo uririmba, amagambo nyine inyuguti ku nyuguti ari byo uririmba, nyine ubiririmbe neza, byumvikane neza, byumvikanishe neza. Bizatuma nyine umuntu urimo yumva iyo messages yawe bituma nyine ayumva neza cyangwa se ayumva ukundi kuntu bisoundinga neza mu matwi ye, kuko icyo ushatse kuvuga nyine arimo aracyumva. Ibyo nyine bizagufasha. Skill ya nyuma ari nayo y'ingenzi kurusha ibindi byose nyine ku muhanzi cyangwa se ku muririmbyi, kuba wabasha kuba ufite ubushobozi bwo kuba wakwandika indirimbo. Ibi bintu bikugira umuhanzi mwiza ndetse w'intangarugero ndetse w'igitangaza. Kuba wabasha gukora ibintu biri magic, kuba wabasha gukiriyatinga ibintu biri magic ukabirema ndetse ukanabyiririmbira. Ibi bintu bikugira umuntu nyine umuririmbyi mwiza ndetse ku rundi rwego rushimishije, kuba warema ibintu ukabikura muri maji ukabishyira hanze umuntu akabyumva. Iki kintu kizagufasha kuba waba umuririmbyi mwiza, kuba waririmba ikintu cyangwa se ibintu ari wowe wabyihimbiye ndetse byavuye muri wowe nyine tu, wabishakiye melodies, washatse amagambo yose nyine tu, wabikuye muri bya bindi abahanzi nyine twebwe twita ibishinwa, wabikuye mu bishinwa noneho ukabiha amagambo, ukabishakira melody ukabishyira hanze, nyine ibintu biri magical nyine ukabishyira hanze tu.
ukarema icyo kintu, uzaba uri umuhanzi mwiza kandi icyo kintu tubizi ni icy'ingenzi kuri buri muririmbyi wese, kuba ndetse ni n'ishema kuba yaririmba ibintu we yihangiye cyangwa se yavumbuye.